Mwambi ya gembe, mfite imyaka 16, nkunda gusoma Nyampinga kubera ko habamo ubuzima, kubera twigamo ubuzima bw'imyororokere. Murakoze. Mfite imyaka 15, ntuye Mwambi ya gembe, nkunda gusoma Nyampinga bitewe nuko nkuramo amakuru ajyanye n'ubuzima bw'imyororokere, ariko zikaba zigiye zigera ku bakobwa gusa bamwe ntabwo zitugeraho, nkaba nifuza ko natwe mwaba zitugezaho. Nkuye Mwambi ya gembe y'impunzi, mfite imyaka 16, nkaba nkunda inkuru, inkuru iba mu gitabo cya Nyampinga ya Byendagusetsa ya Joriji. Nkuye Mwambi ya gembe, mfite imyaka 15, nkaba niga ku kigo cya muri Nyampinga, nkaba nkuramo amakuru, nkaba nkuramo urwenya, baza Shagazi. Mfite imyaka 16, tukaba dutuye mu Nkambi ya Gihembe, nkaba nkunda gusoma Nyampinga kuko iyo nyisomye cyane bimfasha kwigisha n'abandi, twungurana ibitekerezo.